Imbuto arasabwa gutera ibiti, arasabwa gutera ibiti, ntabwo wayabona. Nzajya nkomeza mwigishe, ntabwo azongera gufata nyinshi, nuko uzajya afata rumwe rumwe ku munsi byibura. Urabona ngo aririzwa ahangaha, aririzwa ahangaha. Maji, ngo ceceka, ceceka. Mva kiginga. Niba uri kuyirya ntuyifite. Funga umunwa wa kiginga. Ngakira nurani, akira jyana. Funga umunwa, funga umunwa, funga umunwa, funga umunwa. Ngo genda, genda. Ibyo bintu nabiguhekenyesha ukomeje gusakuza aho ngaho. Funga umunwa, hasoni. Mwihorere, mwihorere. Ndimo nkubwira buriya ibintu bya massage, mabuja, nubwo nakubwiye ko twegeye umujyi, ntabwo nari mbizi pe. Ariko utangiye kubimenya. Buriya n'umugore wanjye ntabwo njya mbimukorera. Bake umugore. Oya, no, ntabwo ari umugore, ahubwo ni umugore w'umumabuja nakoreraga. Habe n'umunsi n'umwe nigeze mukorera massage. Wenda najya kwahira, agateka igikoma, ariko yari afite ingurube nyinshi. Yari ifite Kuva ikintu bita ingurube. kera waje uri inzanga shawe. Sawa, niko nsigaye no Uri ngenda fake. no guteka. Cyakora ubu nsigaye ngukunda kweri. Nawe ikintu cyo kugira isoni, hagenda nagiraga isoni. Hagenda nagiraga isoni. Ariko yagiraga n'ingurube nyinshi. Maji, rekera, jya kunzana telefone iri mu Ahubwo cyumba. sinzi ikintu kiri kundya mu bwonko. Ah, genda, genda ujye kwishimisha ku nzu, ihute. Irene rero, nta kindi kintu naguhamagariye, ndashaka kuguha mission, sibyo? Buriya natwe dutanga raporo, urabona ko ibibazo by'umutekano uri n'ahangaha biteye inkeke. Hari iby'urumogi, abacuruza urumogi, abambutsa za kanyanga, abambutsa za magendu bazivanye mu bihugu bituranyi, sibyo? Urumva ko kose nta kazi katureba, sibyo? Hari n'urusengero mperutse kujyamo mu minsi yashize gushaka amakuru, ngira ngo nzagutumeyo ugende unekere neza ibyarwo. Nasanze bidasobanutse, bashobora kuba ari ubw'abatubuzi, sibyo? Yego. Mu rusengero bita Guterwaho, ruri mu murenge n'ubundi wa Guterwa wa Mugota. Narapereje nsanga akagari ni ak'Isaya. Yego. Ubwo rero urasabwa kuzagenda ukigira nk'umukristo. Yego. Ukavayo amakuru yose yimbitse y'urwo rusengero yazanye. Yego. Si aho gusa kandi, si aho gusa, ndashaka gutuma muri ariya masantere y'ubucuruzi. Ariya masantere y'ubucuruzi naho mfite amakuru ko bashobora kuba bagira ibiyobyabwenge. Yego. Umunsi wagiyeyo ntabwo nshaka uzagenda wambaye uko nguko. Wenda mu rusengero byashoboka, ariko umunsi wagiye mu masantere y'abacuruzi uzagenda wigize nk'umuturage. Yego. Uzamanza ujye gucekinga ibijyanye n'iki, n'urumogi. Nugerayo rero, ubwo uzamanza ukurure technique bakoresha abarunywa, nawe ugenda arizo witwaje, wigize nk'umuntu ugira gute, urukoresha, sibyo? Ubwo aho ni ahambere uzaba ugiye. Yego. Umunsi uzaba wagiye gucekinga nanone abanywa kanyanga, nawe ubwo uzagenda ugira gute, wigira nkaho nawe uyinywa, ndetse ufite n'amafaranga uvuga uti ndayishaka, sibyo? Buriya abantu bakoresha biriya ibiyobyabwenge bagira système bakoresha n'imvugo, termes zabo. Yego. Ubwo urasabwa iki rero? Urasabwa kumanza ukaneka imvugo bakoresha, nawe ukazagenda muri iyo sura, kuko ayo makuru arihutirwa, arihutirwa. Dufite ikibazo cy'umutekano mukeya kandi uterwa n'iki? Uterwa n'ibyo biyobyabwenge. Yego. Ndashaka rero kugira ngo aka kazi tugakore neza, ntabwo tubona amanota meza. Erega burya agace tuyoboye, agace turi gukoreramo umutekano, iyo kabonetsemo ibiyobyabwenge nk'ibyo ngibyo, natwe dutakaza amanota, sibyo? Byumvikana. Hari ikibazo uzageramo? Oya, nta kibazo. Ibibazo bya transport. Waravuze ngo nta kibazo, kandi transport ndabizi ko ari ikibazo. Nari mbyibagiwe. Ndaza kuvugana n'umushoferi wanjye, ubwo uzajya umurazaho gahunda, sibyo? Yego. Uzajya umurazaho gahunda bitewe n'aho ejo akorera, azajya gutwara, sibyo? Yego. Ubwo mutahane, umpe feedback. Yego, nzabikora neza. Ita ku kazi rero. Murakoze cyane. Sawa. Asezeranyije. Ubwo umutima ni ukuwushyira ku kazi. Murakoze cyane. Eh. Namwe muzagira iminsi nziza. Sawa. Mukandura aho rero. Shamuke ndaho ndakomeye nyine. Umva ndabona nta kimana itakoze, dore intebe, dore ameza. Sha cyokoze cyo mama yawe. Shamuke ni amaburaburezi. Iki se ko numva ufite amaganya kandi nawe usigaye uri ntashima amata. Reka nkubwire. Si ubireba gutya, si ureba inzu nziza gutya, si uzi ko nahoze mbyifuza. Cyane rwose nandi kuvuga nti bari gushima Imana. Ariko iyo menya ahubwo nkigumira ku musambi wanjye narinde. Kagira inkuru. Ese byaje kugenda gute mada? Nawe se ukureba uko muri uriya mugabo dusanzwe twicaye aho guhita dusuturutu hasi. Ngaho. Ngo intebe ngo ngaho ngo ziri gusaza ivi na ivi ngo ntakurira ku meza. Uzi n'ikindi? Ariko none babivuze ukuri koko igiturage kivamo. Ibaze kuryama ku isima ukegeka matera. Naho bigeze se? Ni ukuyiryamaho kabiri mu cyumweru. Ariko rero shaka nkubwize ukuri. Umva. Babivuze ukuri koko abantu ibibazo ntitubihuje pe. Ahubwo vuga ngo igiturage ukivamo ntikikuvamo. Kandi n'ubundi nta kumirwa. None se bari kuvuga ko yabiguze kugira ngo bikore iki? Ni nyine ni ibya pasiteri yazibonye ababaye, nitureke kuzisajisha zaramuvunnye. Ukivamo n'ikikuvamo, icyo nicyo maze kubona. Uriya mugabo kumusirimura bizangora. Urugendo ndumva ntawe ari rurerure. Ubusahizi ushobora kumwumva nkahita nkubwira nti dushyitse akabuno hasi. Ariko disi ibyo bamwe turirira abandi barabirirana kweri. Ngo uri kujya se uzi ngo shamani iyo nicaraga ku gasambi kanjye nabaga ntuje. Ukuntu agenda mu nzira ukabona ari umusirimu se we, kumbe ubusirimu buri inyuma mu mutwe ni ubusa. Babarira vide. Ariko reka nkubwire njye ndi umusirimu ibi ntibizavamo. Sha ibyo tubyohere nkubwire ahubwo icyari kinzanye. Kandi se wowe noneho uragenzwa neza. Njyewe se ugira ngo umva noneho byabaye bibi, byaba ntiwabyumva. Ya nzu ntitukibamo dusigaye tuba mu kagonigoni mama we. Mwarayigurishije se? Nzi aho yanyuze ayo ngayo. Ko yagiye kunyaneka ahantu n'ubundi urimo uravuvuka wayashyize. Ntavuvuka se uzi inzu tubamo y'ibyondo utamenya. Noneho n'umugabo yaragiye byaranze yagiye gupagasa. No kurya sinaha cyane. Cungira ku tudodo turi mu karima k'igikoni n'udushira sinzi iyo nzajya. Ariko urambabaje ukaturisha ikinyabo. Ni ukudutogosa gusa. Pfa kunyuza mu mazi nuko nabona bukeye. Ubu naho ugeze? Naho mubyeyi. Nese yagiye upagasa nta n'ifasha kohereza. Ukwezi kurashize ntanavuga umuhamba ukagwa ku gasi. Ngaho nyumvira. Umva ubu ngubu narumiwe. Yagiye agusezeye se cyangwa yagiye atakubwiye? Yagiye nsezeye agenda twabyumvikanye yambwiye ati sinzatinda ati iyo nzajya mbona nzajya nkwereza nawe dore aho ngusize ni habi. Ariko kuva ubwo kujyana n'ubu sinzi agace ari guhenderamo ubu ngubu. Mbese nyine byaranshanze. Sha nyine mva yagiye ansezeye ariko agenda ameze nk'uhunze nyine sinzi ngo umuntu bakubise. Urabazi urugomo bajyamo biriwe mu mayoga. Arapfa. Oya ngo umuntu sinzi uwo ari ngo bamuvunnye n'akaboko mbese bari bari kumushakisha. Bakubise umuntu baramuvuna akaboko. Ko nabyumvishe sinzi uwo ari we. Ibaze ko ari iwacu hasigaye hirwa cya kimodoka kigenda ngo niba ari ruhumba ngegera. Yarabyumvishe agira ubwoba rero n'ubukene dufite reka mbe nigendere. Ahubwo se ubwo ntibazaguhomba muri abo bari guhomba se ngende ngegera bamukubita na rimwe. Kwiyamye amata. Ndakwiyamye. Sigaho kuntera ubwoba. Icyo nzi icyaha ni gatozi kuri nyiracyo de. Mwiyemeje se kuzabana mu byiza n'ibibi? Mbabarire cyane gatozi kuri nyiracyo. Basi reka nkubwire inama itarakabwa. Urabizi ninjye mujyanama wawe. Ikintu gisigaye ni ukuza nkakurangira umuganga ukikagiza. Harya ubwo abantu babaho. Aragukagira iyo myaku yose ikakuvaho. Ay umva. Ku buryo nta satani nimwe yakumenyera. Umusibe ejo nzaza tujye kumureba. Ahaha. Si wumva se kuza ubwenge? Sha dore bura nijoro tuba tunayavuze ntituraduherukanye. Turayadodazo. Mperekeza ndebe ko nasubira. Kankurenze irembo ariko icyo uzirikana uze nkurangire uwo muntu agukagira ku buryo iyo myaka yose itazajya igufata pe. Ndumva bimeze nabi imyaka yose yagukurikiye. Oya humura ejo nzaza tujyeyo. Ariko nararushye. Amafaranga yanjye ko mbanze nanayabare. By the way, mbanze nanayabare. Ndaje ndebe ibyo ari byo nitonze. Ayo ni 15. Ndakumva. Imicanga ni 3. Umubwira amene izindi modoka 2 z'amabuye. Kandi ubakoreshe neza, nahagusize nkwizeye rwose. Ukomeze ubakoreshe neza, sibyo? Reka nzakongera kandi kantu sha. Dikora nk'uwikorera. Yo, se chéri uri hano? Ndi hano chéri. Reka umugore anyiteho sha, reka umugore anyiteho turasubira. Cyane cyane gitera n'izindi zirakenewe cyane cyane nko mutaziheruka. Ndabizi wari uzikumbuye pe. Cyane. Mu kazi se? Biragenda nta kibazo. Yego. Nanjye nari ngukumbuye. Umubangara kangahe ku munsi? Erega mba nagukumbuye. Ariko nanjye ndagerageza nuko ari akazi. Buri na buri kanya nakabaye nguhamagara. Yego. Akabaye nguhamagara. Ariko akazi nyine kaba ari akazi. Wa mukozi se yerekeje he? Yaraganye kuvoma. Ariko bari hafi kuhagera. Igihe agendeye? Ataka kuhagera pe. Ubona se birabona kora cyangwa ni hafi ya nawe? Yakira. Aha. Izi mbuto rero nubwo tubuhora nazo rimwe na rimwe ariko manuka. Amakugirire neza. Kantunganyirize neza. Izi nazo ni ingenzi. Yego. Nazo ni ingenzi. Disi ndabizi warazikumbuye. Abasore babayeho bate? Abasore babayeho bate? Ngomfasha nawe. Kata neza utankata. Imbuto nk'izi ngizi nziheruka hambere. Mbona gikomera. Kirakomeye. Urabona se urubuto rwari rweze cyane. Kira hano nta kibazo. Ntabwo rero reka nkubanze. Bashaka kumpa? Reka nkubanze. Erega ibihe ntabwo duhura nabyo buri gihe. Uzi ukuntu iryoshye? Reka Njyaho wumva. Reka njyewe numve. Ntabwo ari nka za zo mu mashyamba ahari. Kandi koko mwe mwamenyere kuri byo mu ishyamba. Sikaryoshye. Umutobe musa. Erega mba nanakarebye ngiye kugahamba nzi icyo umugabo wanjye akunda. Imbuto nk'izi ngizi rero. Jya ugira nyinshi aha ngaha. Nicyo nkorera. Cyane uko afite umukozi ukunda kuzirya. Kugira gute? Yikundira imbuto kubi. Amaze gutera zingahe kuva yagera? Oya tuba twazihashye. Umukozi ko yabatangiye kwishyira hejuru. Yego se? Mwese ntabwo abazi ko ari izacu n'abana uba wabuze. Nzi ko nsanga yaziriye. Ako kantu ndaza kukamuhuguraho. Yego. Ashobora kuba atazi akamuzanye neza. Sibyo buriya? Wigeze uko mumuganiriza ngo umubwire ko atari byiza? Oya. Imbuto ni iz'umuryango ntabwo ari iz'abakozi. Yego. Yego. Oya kirya ntari bishire njye nari narirega. Izi mbuto rero. Ntabwo nutema kimwe bitera bibiri. Izi mbuto ntuzite. Yego. Ndaza kuzitera hariya mu karima. Mu kajaride. Ariko nibyo. Umukozi waraza kumyereka ariko izo yahinze mbere yo gutunda izo nahaze. Uraje umwibonere. Araza kumbona. Mu bisanzwe ubona ntawe undi mukozi twakenera urarahagije. Arahagije. Ngo ikibazo afite niyo ngeso yo kudutwara imbuto. Ntabwo se? Oya ntacyo. Ntukagira inda ndende nawe undi nta kindi. Tuzamuhahira amafaranga turayakora. Uratora n'akandi. Oya zirahagije. Yego. Zirahagije nta kibazo. Subwo wareba. Nawe wenda araza agerageze. Nawe araza agerageze numvise ngo zikunda kubi. Tumusigire. Reka tumusigire. Nta kibazo. None se. Musigire nta kibazo, musigire. Reka mbe mfashe nk'uko. Mafi, umeze neza se? Cyane mama. Umaze kugira umusatsi mwinshi cyane, uribuka icyagiye ari utujwi. Nabona kutazacya pe, none ndabona umaze kuba neza. Mbega umukobwa agirwa n'umusatsi. Kabisa, uri kwitegura utese gusubira ku ishuri? Shani danje, noneho uzi gutera inayiti ya mu gitondo mama wajya ubyihorera. Nta bintu by'ubunebwe nyine ko ndeba utyo se. Rero mafi, reka nkubwire, rero urabizi ndagukunda, uri umwana wanjye w'imfura kandi wenyine w'ikinege. Tumaze iminsi tutabanye neza nkumva ndababaye, buriya simba nshaka kukubwira nabi pe. Ariko mama ni wowe byose uba ubiteye. Ngamira neza ngo usokoze, urumva nkumva ureba ukuntu ubu nzamukanye. Uzaramuka hari amateshwa ubwi Yesu. Ntayo namubwira usubira. Ndeba hano uzahita ubona nyoko uwo ari we. Ariko mama nanjye nyine kiriya gihungu ni igisazi, uzagira ibyo witaho bya kiriya gihungu. Aha uzamenya nyoko uwo ari we. None se mama mbicecetse wazamenya iki cyangwa wazangurira gake? Shokora. Telefone soro ushaka kwirirwa na telefone yanjye umunsi wose, ubwo niba ubishaka rero do nduzafunga mama. Ariko nanjye phone nkahita nyibona. Phone se ni ikibazo? Yuko nari naravuze ko nzayikugurira urangije senior 6. Mva nanjye nzafunga umunwa. Aha nkunda ko wumva rero uri imfura nka nyoko. Yego ndagukunda nuko ngese ndakwanga sheri, ndagukunda nanjye. Ruriya rucucu bari rwakoze mu byombo rukaza rukaguterura. Erega kiriya ni igisazi ntukajye ucyitaho, sibyo? Ntukajye ucyitaho umukobwa wanjye, ni igisazi ntabwo nzi biba byagifashe niba ari abazimu b'iwabo. Rero ntikikaduteranye inshuti yanjye, sibyo? Ariko na mama uzamubwira ajya anyubaha. Yego byose nzabikora, we nunkorera ibyo ngusabye. Kuko ndi umukobwa wanyu, we ni uwaje gushaka amaramuko niko. Ndaho haguruka nasoje. Nunkorera ibyo ngusabye ntacyo ntazagukorera. Ko nanjye sizabikora. Cyangwa genda woge. Kutagenda? Yesu, ese mama kuri kunyirukana rumushyitsi ugiye. Oya ntawe pe. Nese ubundi uhejwe kubashitsi. Ahubwo ko ndimo nabwije kandi amazi ya nijoro yatinye. Sawa. Aneza mfasha ufunge. Koko. Nzi icyo nakora pe. Ako mari kamubaza akantu gatoya. Iki se kandi? Nigeze gusohoka. Gusohoka he sohokera he? Maze gusohoka mbona wicaye hano hanze uri gufungura ibintu by'icyatsi nimba ari ibiki mbase ni ibiki biriya bintu. Ari kugira amatsiko kuva na kera ukiri uruhinja. Sureba kiriya cyahitumwe cya mukaru. Ariya ni amajyane. Biriya byatsi urabivungura bikuma then ukabitekamo icyayi cya mukaru. Ariya ni amajyane, biriya nibyo bivamo amajyane. Yego mama we ni umuhanga. Wari uzi se ko nzi gukora amajyane? Nzaranyera ntiratangwa ku ishuri mvuga ngo umva ujye uvuga ati mfite mama wanjye w'umusirimu uzi utuntu twinshi. Mama nzakwigisha. Wabyara umusirimu nawe utaba uri umusirimu. Urumva se bibaho? Nzakwigisha ukuntu bakora amajyane. Iwazankoraho ni ukuri atavoka yari kumpitana. By'amajyane si byo mana byo nzasobanura. Ayo chese wawe gusupiti kurumia. Iyi dore ngo ine magique. Bitesha. Iyi niwe mukozi wayo. Wanyu ne? Nyabyondo. Nyabiki? Nyabyondo. Ni Nyabyondo koko. Usa n'umuntu wa Nyabyondo. Icyo ari icyo yakenye jugunya hari. Ese maji na cya kinyomoro wakiriye? Nasigaje kimwe nabijyanye byose. Ese utekereza ko ari we duhahira? Ngo cyabijyanye. Ntabwo mwakunze. Tipe ntabwo ari seriye. Nakubwiye ngagira inda nini nuko yibereyeho. Ukunda imbuto sha? Yego. Va ku jerekani cara hasi, cara hasi. Niko cara hasi aho ngaho. Rambye amaguru. Waje hano ushaka isakazi. None waje ngo tukondore aha ngaha. Waje ngo tukondore. Ku buryo ujya kuvoma ukajyana imbuto, wajya kuri toilette ukajyana imbuto, wajya umaze igihe kingana iki hano? Ukwezi. Ubwo ki? Ukwezi kumwe. Varamo ibyo bigofero. Shyira hasi aho ngaho. Umaze ukwezi kumwe. Umaze kurya imbuto zangahe? Si ibinyomoro bibiri. Bibiri wajyanye uyu munsi. Ejo wajyanye bingahe? Njye ndi kumva babeshe. Urabeshya ngo bitagenda bite wowe? N'izi ibinyomoro nta n'ibyo menyereye. Umaze ukwezi kumwe hano, sibyo? Bakubwiye ko ari nde uzaguhemba? Impamvu. Niwe uzaguhemba. Aho wagera uteye ibinyomoro bingahe aha ngaha? Menera dodo. Ugira ute? Menera dodo. Umenera iki? Menera dodo. Kibare ushyira mu mufuka ukamanuka ugenda uhekenya. Ngo se kazagira ziteka yatetse umuceri. Akusheri. Yego. Mwihorere ajya arya. Erega imbuto ni nziza. Ku mwana. Ni nziza se ku mupagasi? Erega nawe ni umuntu. Wo kuduhumbya se? Reka buriya nimba nagiye gukorera amafaranga. Uramenye utazongera gufata ibindi byo ibinyomoro byinshi. Kwigura neza abantu. Erega wawe nawe wakabije. Sheri buriya nzakwaka fagitire y'imbuto ngura aha ngaha. Nzayamukata. Nzayamukata. Igihe ataranyereka urubuto yateye hano. Nzayamukata. Ntanagenda nanjye dusigarane gusa. Abana banjye bazabirya. Mubabarire. Abakozi b'ubu ngubu kwera. Twe rero ntabwo mu kazi ari uko turera abantu. Twe mu kazi dushyira ibintu uko biteye. Sibyo? Icyo udahawe ntacyo uba uhawe. Twe dukurikiza amabwiriza duhawe. Nzajya nkomeza mwigishe. Mutoze gukurikiza amabwiriza yo mu rugo. Sibyo? Nzajya nkomeza mwigishe ntabwo azabikora. Nibyanga kandi we nibyanga shasi. Akunda ibinini ate? Abakozi bo muri ino minsi. Uramubona? Cyangwa ntabwo yariye? Yariye, si uba watetse se? Ni uba watetse rero. Urabona ukuntu akunda imbuto, arasabwa gutera ibiti. Arasabwa gutera ibiti. Ntabwo wayabona. Nzajya nkomeza mwigishe ntabwo azongera gufata nyinshi, nuko uzajya afata rumwe rumwe ku munsi byibura. Urabona ko aririzwa aha ngaha. Aririzwa aha ngaha. Maji ngo waceceka. Sinzi uri kuyirya. Ntugifite. Funga umunwa wakikinga. Ngakira nurani akirajyana. Funga umunwa. Ngo genda. Ibyo bintu nabiguhekenyesha ukomeje gusakuza aho ngaho. Funga umunwa. Hasani. Ndamureka. Erega abakozi niko babayeho. Niko babayeho gute se? None se ibi nagomba kubitoza. Cyakora mama nagira ngo yifashe ngo nyiri urugo. Cyangwa yagize ngo urugo nta mugabo. Oya ntabwo yabitekereza. Uko yabitekereza ntabwo yabitekereza. Nizere ko abimenye. Ahubwo se ngiraga hari umufuka sifite bandi mafaranga ra tuba twakoze nubwo tuba twarushye. Odawe umva. Ubundi ubwo sifite n'andi mafaranga hari. Mfite n'andi mafaranga. Ahubwo se ubu nta yandi. Hanze mfite n'andi ariko hari. Hanze mfite n'andi.